Ubundi wowe nibo baririmbye ngo ndabana bana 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 Abana. Banishe. Kagenda. Ororo, ibisimu bya hano iwe, ndavunitse we, kagomba gakuramo ahantu hadaca n'abantu. Uriya musore se aramfashe iki we? Uwo wa musore. Yewe tara bamfashe, bamfashe ko wanguramo hano pe. Barekere utwara navunitse, turi akaguru kafashwemo hano mu muhafu, kabuze uko kavamo. Ugeze ngo ukimuze. Ariko tuvuge ko utari kunyumva ati nanjye guhutwa. Gukuramo ni amafaranga ufite angahe? Amafaranga ako wa mwana ushaka ko muhuka ahubwo bitewe n'ibintu uri kumbwira. Amafaranga se iki? Mvuye pfikurira amasambu, ngeze hano ndanyerera ngwamo. Ubwo urumva amafaranga ndi buyakure herero? Mfashe unkuremo, gukorera umugisha abana ba kera nabo nuko mwabikoraga. Nkuramo, nkuramo. Kumva ko nakorera serivisi ku buntu. Yesu we, none se mwana ushaka ko mpfiramo hano hantu koko? Mfashe unkuremo rwose, nuko nzakugorora. Mfashe nukuri unkuremo pe. Ubu wazana tete n'umukobwa wanjye dore ko mufite umaze gukura. Gusa muzereka nkubaza, aho ngaho hageze ute? Warayemo umuntu waje guterekamo ese n'abaguterera kudundamo? Byagenze bite kugira ngo wisangemo aho ngaho? Sinzi ukuntu mvuye pfire mu masambu, ngeze hano ndatsikira mba nguyemo, none akaguru do. Aho ugiye? Ushaka ubufasha? Nshaka ubufasha. Nicyo kintu ushaka? Babarira umufashe, ndi gushaka ubufasha. Wowe kumva ukeneye ubufasha bwawe. Cyane, babarira unkuremo pe. Nakwatse amafaranga urayanga, sibyo? Wanga kumpa ibihembo byo kugukuramo, none reka nze nkwereke ubufasha ngiye kuguha. Oya, urabukoze mwana. Rendera gato, reka nze. Buriya se agiye hera? Agiye kunyaguza ibiti, agiye kureba ibiti nka nyakure agiye. Abagira neza mwahozeho, mbabarira. Reka nze nkufashe pe. Mwana ngo. Icya mbere si ubufasha. Ndakubaza, ninde wagushyizemo aho ngaho? Tuvaze neza, reka mvuge. Nta muntu uraba wavuga ngo nabara wewe. Ninde wagushyizemo? Reka nze nkwereke. Akoze nkawe. Ngahe guka nkwereke. Nabuye ngo nkumwe n'umutwe. Guka nkwereke. Nabuye hano ngo nkumwe. Twa nagahewe uragwamo aho ngaho ukakwikuramo, ngo gusereza ngo nagukuremo. Ngo nkumwe nta mwana uzahurira n'ahandi. Tuhe duhurira he? Duhurira he? Aho tuzahura uzampa isomo. Nanjye naho duhure reka nguhe isomo. Tuzahura shana uje munsi sha. Aba we kimvuniye rimwe. Ajya ajya ajya. Genda sha, genda, ariko ntacyo tuzahura. Kagenda. Mbasi. Njye uhamagaye cyangwa n'uriya muntu? Undi uhetse se atari wowe? Niba guhamagaye wumva icyo umuntu aguhamagaye. Wanyu se nuko wagize bitaba abantu. Iyo umuntu aguhamagaye ugomba kuzana ikinyabupfura cyinshi. Sibyo? Wamuhobera, wamuhereza ukuboko, ariko umusore nkanjye uteye amafemba se urumva waza. Umuhereza ubwo wino sha wungwe mumanze nkumve. No be juju be that. Ariko umeze neza. Ya. What type of plane is this? Iwanyu ni Utaraho. Papa warabizi gusa gutyo? Jesus is Lord. Arabizi. Ibintu abandi ubundi wowe nibo baririmbye ngo na bana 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 bana. Umva se. Twagira nyine. Kangu w'iminsi na kuko nta soni mugira. Umbonye bwa mbere, duhuye bwa mbere ngo tujyane iwanyu, wajye se gukora iki? Kunyibyimbya. Ikibazo ngiye nkubwiye cyanjye. Kuba duhuye bwa mbere dutse ikibazo. Ahubwo se turajya cyane tugenda. Yari amwe mfite kujyana nabo nazi. Ubu tayanjye nawe twamaze kumenyana. Ariko umugani kumva usa nk'ufite gahunda. Neniga kaje ko nisubiye ureka mbere ko tujyana iwanyu ukamaze ukajya kwereka iwacu. Ubundi kuva kare uvuga gutya. Byari bugende ntacyo byari bitwaye. Ngo mubera. Oya. Oya, noze ndavuga ko tugiye. Tujyane mu rugo nimba ubyemera tujya tugenda. Ugiye kunyerekana se tugiye gukora ubukwe? Ya ntabwo tujya gukora ubukwe. Bivuze mbere ubu twabaye inshuti. Ako kiriya kinyagwa kirahana we. What type of plane is Kwanza ngenda narambiwe. Ubundi uravuga ngo bakuvunnye, wavunitse uva he? Ntabwo ziko abana bikigeraho mu gukora agasuzuguro kandi ukanda vuba. Ahubwo avuga yuko bagukanze inkoni ku kibuno. Ariko ubundi ndagukanda bwa kabiri. Oya kanda aha ngaha aha dore umuti wasobaye. Ariko ndahita njya kwikinira umuti wigubye gira nyine ugende. Uzana undi butekerwa gakoma nandi ko wa mukobwa ntazi iyo yagiye. Aha ubwo ngubwo agiye kureba wa muhungu. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Taranga umuti wigubye. Umuti wigubye wagira ngo ni mesatse n'igite mu ndumbu uri gusekura. Ay aho gaye we. Igihugu kirane ukagira inzoka kiri kwita ku bundi wowe ibyo nibyo nakubwiye. Ibyo nibyo uri gukora kandi ibyo ukanda jyana kigiye mwabaye mwe. Kanda nyagukanda. Kiramo wife. Oya horekera. Kwicwa n'ibirara. Kanda gake gake. Nese nakumbwiye ngo ukande byada. Rero biransaba ngo mushyireho n'iki n'amaguru. Ahubwo nibiba ngombwa n'ikimashini ndagiza. Kumvuna wakimara. Reka nkuvune n'ubundi n'uwagukubitaga yihanukiraga. Ubwo bivuze yuko n'ugiye kukuvura agomba kwihanukira. Ntabwo bivuze kumvuna. Ahubwo umva mbwira. Kubera n'ibishyu nkubise arihanukire cyane. Things say they wife. Things say they wife. Papa nyakwicwa n'ibibare ureba ukuntu ngize. Noneho ibintu biri mu biki. Oh my God. Are you playing? Kure cyo muri kwitegereza ahantu hose. Hano ubwo nasema yabwo. Ni papa wawe. Ese sheri ko wikanze habaye iki? Ndaje. Things say they wife. Nka wabigenza ute?